Oye, reka tugushimire iyo dukomeje kubana ku Mvano TV. Aka kanya tuje gusubiza umukunzi wacu watubajije ati ese umugore utwite ashobora kuryama yubitse inda? Ni ikibazo gisa nk'ikigoyeho ku muntu usanga utagisobanukiwe, ariko kandi ku bantu bakuze bose bahita babyumva. Iyo umugore atwite yibaza ibibazo byinshi bitandukanye, bimwe akabiburira ibisubizo, ibindi akabibona. Nk'uko n'abandi bagira ubushake bwo kugira amakuru ahagije ku buzima, hari byinshi baba bibaza ku bintu bitandukanye. Ushobora kwibaza rero ngo umugore yatwite akagera ku buri ruhande aryamira kugira ngo adahungabanye umwana ari mu nda, waba ari uruhe? Kandi wenda nawe abona uko asinzira neza. Nk'uko ikinyamakuru Farm Actuel kibivuga, kuryama wubitse inda nawe nk'umubyeyi ugomba kumva ko ubwo buryo uryamyemo ukuguye neza cyangwa nabi. Mu mezi ya nyuma yo gutwita bwo, umugore akwiye kuryamira urubavu rw'ibumoso kugira ngo bifashe gutembera neza kw'amaraso mu mubiri, binafashe umwana uri mu nda guhumeka neza. Naho kuryama ugaramye bishobora gutuma umutsi wo mu ruti rw'umugongo udakora neza, bityo bikabangamira umwana. Ni ukuvuga ngo kunda ikiri ntoya, kuryama wubitse inda ntacyo bitwaye, cyane ko umubyeyi agomba kubikora mu gihe yumva we amerewe neza. Naho mu gihe wumva kubikora n'ubundi bitakomereye neza, icyiza waryamira urubavu. Ariko ni nk'itegeko kunda imaze kuba nkuru cyangwa mu mezi ya nyuma ko umugore aryamira urubavu rw'ibumoso kugira ngo umwana atabangamirwa kandi abeho yisanzuye mu nda anahumeke neza. Tugushimira ko dukomeje kubana ku Mvano TV. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.